Nyarukira muri Rayon Sport yisorezeho ejo mukarumuna habereye bicye bakinye kuvyumva se. Ejo mukarumuna ni inama yabaye twari twababwiye ko yatanye amasaha y'isaha ine yahuzaga abayobozi bwa ekipe Rayon Sport ndetse n'umuterankunga wabo mukuru Skol. Ahanini rero ko ari ukureba uburyo baganira ku bijyanye n'amafaranga ndetse no kuyongera twari twababwiye tubabwira amafaranga Skol ha Rayon Sport agera hafi muri miliyoni 240 z'amafaranga y'u Rwanda ku mwaka ariko icyari hari cyifuzo cya Rayon Sport cyari gihari kwa rukureba uburyo noneho ba Skol yanabafasha kubijyanye no guhemba abakozi icyo kintu cyari kiro kiganirwaho igahemba abakozi nyine bakinye abandi n'abakozi bose ba Rayon Sport kandi Skol cyo kintu isa nkaho rwose yagifashe igihana na gaciro no kucyemera ariko hejuru y'ibyo ngibyo harandi makuru ngewe naje kugwaho ibijyanye na recruitment sibyo ibijyanye n'abakinnyi Skol ishobora kugurira ikipe ya Rayon Sport. Amakuru naguyeho nuko ngeza ubu ngubu ngo Skol yemeye abakinnyi urumva b'ibihumbi 150 urumva by'amadolari abakinnyi Skol rwose ngo yarabemeye avuga ko hari umukinnyi ngo bashaka gutangaho ibihumbi 180 by'amadolari n'undi bazatangaho ibihumbi 70 nyine imbumbi ka 150 ibyo biza byiyongerana nyine no kuri icyo cyo gusaba ko Skol yagi bishyurira nyine aba abakozi bose muri rusange kandi cyane kuri payroll ni ubwo rero ku munsi w'ejo nanone bahembye imakire nk'umukinnyi w'ukwezi muri Rayon Sport w'umugore hanyuma kandi na Kadimu Ndiaye umukinnyi w'ukwezi abakinnyi babagabo muzaba Kadimu Ndiaye yarahanganye na Kevin Muhire ndetse na Kevin Muhire na Arsene Tuyisenge hanyuma president yagiye gutangaza ku munsi w'ejo turaza kumva amajwi ye uruga rw'imikino rwo ku munsi w'ejo kwa gatandatu tuzamwumva neza ku buryo burambuye ariko bongeye kumubaza ngo komanda yawe igiye kurangira kwirarangira mu kwezi kwa 10 biragenda bite kuko uziyamamaza aravuga ati nigeze kubigaruka ko mwitangaza amakuru hashoboka ibintu bibiri abareyo niba mpenda henda bakambwira ko bakinkeneye shobora kubitekereza ni gutyo yego shobora kubitekerezaho kareba niba ngifite imbaraga zo kubikora nkabyemera ariko nabona imbaraga nakizifite simbyemere atari ko rwose ntabwo nabwira ngo sinzakomeza cyangwa se nzakomeza ariko niba binsaba nkumva mfite imbaraga nzabyemera nkomeze nyobore ekipe ya Rayon Sport president wa rero kagira akantu gato mu gatwigira no kubiganira na Rovo Yanga ku ruhande nawe urabyibuka turi hariya hano ku gisime yego president wa rero mu buryo bufatika cyangwa bugaragara yatangiranye rwose imvugo ivuga ngo sinzi yamamaza yari yarabihamije byarahamye yabitangarije na barigoga muri RTV kickoff n'ahandi henshi avuga ati rwose imyaka nkore nkoze irahagije ndananiwe wendi mukuru nzajya kwita ku muryango wanjye nsoreza nyuma atangiye kuvuga ati niba binsaba njye ku bwanjye nyumva ibyo bintu mbibona mu buryo bubiri naramuka ashoboye kugira success innocence igasozwa neza wenda tuvuga agatwara igikombe cy'amahoro hakiri izo memories nziza mu bantu habamo abantu nyine ntabwo abantu bose ari kimwe hari abantu uko biri kose ntabwo ari umufa abareye bose ni wabahuza ariko hari abantu nyine babariye bakuru ba influencer abantu nyine bareberera rero bakavuga ati ariko iyi kipe yacu dukunda ni ikipe nziza bibiri yarabivuga harya bavuga ngo suwe ngo yigire ati suwe ngo yigenge bamubwira bati rero gira ubi komeza bimeze neza si bibi ariko muri abo nyine n'abareyo bantu n'abareyo ariko abareyo bakuru nyine hari umuntu mpaye amakuru arambwira ngo abo bantu uvuze abo bareyo babifiwanse ngo bamaze gufata icyemezo bwo ngo atazongera kwemererwa kwiyamaza ngo arimo gushaka undi abo banyamakuru wizewe cyane abo bareba bafashe icyemezo ngo barimo gushaka undi ugomba kuba perezida ngo ntabwo azongera kwemererwa abizewe n'abo baterankunga bose bandi bakuru bose bose bashaka gukiramo n'amafaranga baramushaka ikipe azayikomeza rero kugira ngo ubyumve njye uko mpita mbibona ibyo Lorenzo atangaza nibyo Rugangura atangaza ako kadayirema gifite ni uko abo bareba bataramubwira ngo turakubona mu ubwo bushobozi abo bareba barakagira imana mukomeze muyihe umurongo
sibyo bari kuganira uburyo uyu muterankunga wa mukuru uru ruganda rwafata abakozi abakinnyi bega umukozi wese wa Rayon Sport bakamushyira kuri payroll nicyo kintu cyambere bari kuganira bakaba abakozi ba Skol bakaba abakozi ba Skol Skol akaba ari izagihemba uwitwa umukozi wese wa Rayon Sport icyo ni cyambere urumva ariko Skol bagomba no kureba uburyo urumva bongera amafaranga baha ikipe ya Rayon Sport uri kumva kuko no kuvuga ngo Skol iha Rayon Sport miliyoni 20 ku kwezi urumva crop miliyoni zigera kuri 240 ku mwaka noneho itanze 20 itanze miliyoni 20 byibuze Rayon Sport kugira ngo yishyure kuremo ibintu byose yongereho 28 urumva 48 ku kwezi ikoresha nisongeraho bari kureba rero uburyo Skol igomba kongera amafaranga bikava kuri izi miliyoni 240 nyine babaha ku mwaka bakayongera urikumva icyo ni ikintu bariho baganira hanyuma rero ikindi kintu bariho baganira ahandi hantu no Skol iri kureba uburyo ahantu ushobora kuzakora amafaranga ni muri ka kantu kitwa gikundiro iwacu mu kagari yego murakibuka yego cyane naho bari kureba uburyo noneho ngumwaka utaha naho bajye bahakura amafaranga kandi akabyazwa umusaruro hanyuma ikindi kintu rero baraganira ngo kuri Rayon Day Rayon Day narabivuze abantu bazana utuntu ariko byo bino mwumva bishoboka mu makipe azitabira Rayon Day yongeye kugarukwaho yanga yongera avugwa Raja Casablanca iravuga AFC Leopards yo muri Kenya iravugwa urumva ubwo bazabanza bakora akantu ka small tournament akantu ka karushanwa urumva gatoya urumva kugira ngo ayo equipe yose azaba hari kuri iyo kuri iyo Rayon Day hanyuma umutoza Julien Met nawe ndibona kunganira ntabwo hari umutoza Julien Met yaragiye iwabo mu Faransa muri Rayon Sport bambwiye ko bafite gahunda z'umuryango agomba kujya kwitaho azagaruka bitarikirane ku munsi wo kwa gatandatu azaba yagarutse bivuze ngo ntabwo azamara iminsi myinshi atari kumwe n'abakinnyi azahita agaruka kwa gatandatu urumva rero kwa hari cyane azane information zo mu ikipe ya Rayon Sport ariko nagira ngo mabwire ngo byamaze kugaragara ko amafaranga atagera kuri miliyoni 800 kujya hejuru hagana kuri miliyari adashobora gutunga ikipe ishakuseruka ku ruhando mpuzamahanga ruvuga ngo umuterankunga mukuru ni Skol yagakure kurekura amafaranga afatika miliyoni 240 ntabwo sikikwiriye Rayon Sport by'ukuri tubizanyije ukuri ariko nayo nyine Rayon Sport nayo irareba igabura ikaburundi mu Burundi undi ariko ubundi ariko Skol nanone bakubwira ngo Skol ibintu ikorera Rayon Sport ayo ni amafaranga ariko se sibambika siba ikibuga cy'imyitozo iyo urebye ibintu byose Skol ikorera Rayon Sport n'ubundi ugiye kubikontifyinga mu buryo bw'amafaranga wasanga ari amafaranga menshi cyane ahubwo se Rayon Sport icyo twibaza niba Skol koko ibyo ikora ni ibintu bituma nibura ekipa ibaho Rayon Sport izina ifite brand ifite ntishobora gukurura abandi bashoramari bakaza kwishoramo ibyo rero yego birahari ubushize twabwiye hano nge ndibuka rwose mbivuga hano mbabwira ko harimo deal ishobora kuzarangira rwose isezo ishobora kuzarangira deal yamaze gucamo deal na Rwandeya deal na Rwandeya ishobora guhareyo agira muri miliyoni 500 kuri sezo ibaza ibintu Skol ikora iramutse ifashe payroll ikaba ikibuga cy'imyitozo ikabambika Rwanda ikaza no miliyoni 500 z'amafaranga y'u Rwanda natekereza ko ikipe yabuze ikindi ki ayo nari kirito manone eh cyane n'ibindi ibyo bariyo bigira ibyo ari byo byose ibi bintu bizarushaho kuryoha cyane Rayon Sport isohotse yego bose mbere n'udasohoka n'udutwa ari cy'amahoro nkurikije amakuru nakuye rwose ya Antananarivo mu gihugu mu kirwa cya Madagascar uburyo gahunda zose zihagaze muri rusange umusamu wa mbere rugangura yitwa Ntwari Jacques niwe rwose byitezwe kwaza kuba ari mizamu hanyuma rero ntibyagutungura cyane ugiye kubona ukabona mutsinzi Ange Jimmy n'ubundi na kazehe rwose wo bitamanzi Thierry ya Chene Central Gasaza kumbe anyuma bitamanzi Thierry anyuma ku ruhande izina ry'umwana we iburyo nifitina Ombalenga hanyuma ibumaso ni Imanishimwe Emmanuel bakunda kwita Mangwende hagati mu kibuga
ari naho hari ikibazo abantu bakomeje kubura amahitamo ku no amakuru amaze kubona n'ukwitwa Kim Sahab akora kamaze yadakina muri club ye ari kwitoza nkubanza hanze nkuraza kubanza hanze bivuze ngo yaraza kubanzamo ari ikibazo ngo baye hagati hagati mu kibuga Sahab rwose nabwo araza kuba arimo niko byitezwe cyane bintu ku munota wa nyuma ariko rwanguka Steve araza kuba arimo cyane ari kumwe na Jihad Bizimana na mwirekeza zenge yazenge hariya ku 10 runi hanyuma rero iburyo umuwinga yitwa byiringiro lage sera sanifiken no bazi adakina ariko kipe maze giye kirekire dakina kuva bazamuka champion ntiratangira hanyuma kandi na mugisha jibera akunda kwita barafinda no kuri attack rero hari ikibazo hari abakinnyi rero kwitoza nk'abazabanzamo kuri attack yawe mu gene gitego Arthur uri muri Kenya amahanga arimo gutsinda ibitego muri Kenya ari kwitoza nk'umutitirere ariko na nchuti ino sana ari kwitoza nk'umutitirere bivuze ikirere aho ngaho bivuze ko bashora kubanzamo bombi muri aba winga bombi hakava mu umwe Rage cyangwa Gilbert cyangwa se chutino sakabanza hanze hakabanzamo uyu mujene witwa yitegwa Arthur kubera ko ari muri forma arimo gutsinda ibitego mu gihugu cya Kenya ibintu bimeze neza ngisura y'amaguru hari mu gihugu cya Madagascar match iri sakira abantu babanaho bayirebera se tabwa turabimenye turacyagura bari ariko bavugana na pay kugira ngo turebe ko baduha link cyangwa se mwaza no kora ku ma social medias y'abantu bagiyeyo nyamana nabyo ku ma Instagram live harabaze kana David bahingana bari yo bashaka kwerekana match kuri Instagram ya birashoboka ubi ubiri ko ari cyo vuyanga mwiraga yabuye yari yabonye inkuru yasotse muri media outlets ku byafari yo rokeyi ari maravuga rwose uburyo yinubiye kudahamagarwa muri equipe y'u Amavubi ati cyewe naza meza biri meze neza agende naho nta muno muri Ferrofoye z'umvugisha ntaho umutuvugiza umvugisha yenda Amavubi wabo ndibaza kubera iki Rafael Yorke impamvu inkuru yantunguye cyane ku mukinyi ashora ku protesting anyina avuga ko atahamagaye ngo kanameze neza wani yatwiriyeho cyambere cyambere Rafael Yorke twigera mu buryo ari no kutwirya reka turebe urwego ariho Rafael Yorke akina hagati mu kibuga abakinnyi bahamaga hagati mu kibuga hano mu Rwanda mu mwanya akina ashora gukina 8 n'10 Rafael Yorke hahamagaye mu Hajiri hahamagawe Bizimana Jihad akina ku 8 undi wahamagawe ninde Emwana umubiri ukina mu gihe na Hakim Sahab namuhireke namuhirekeve muri abakinnyi bose nta numwe Rafael Yorke arusha urwego rwiza noneho aha kandi wavuye ko afite urwego rwiza ino bara rufite ndetse mahaje ameze neza muri champion Kevin captain wa Rayon ameze neza muri champion tuvuga ko si champion wa Rwanda Jihad Isidro naje ejo bundi kipa ayitse ku mwanya wa muri crane ari ku mwanya muri crane Yorke akinira Yorke navuga yuko ibyo byose yabikoze ko namukurikira akina equipe twa Gelfe yo mu kiciro cya kabiri mu gihugu cya Sweden iyo urebye imyanya yose abakinnyi bamagaweho hagati mu kibuga niho hari abakinnyi nibura bafite urwego rwiza cyane ni gute wajya guhamagara umukinnyi ni umutoza tumufite amakuru nibura turishimira ko abakinnyi bahamagawe nabo bari ku rwego rwiza ariko iki ariko Lorenzo ntabwo ari mubi Yorke ntabwo ari mubi reka nkubwire Yorke ukuntu twamwishe twamwishe duhame hamwe Yorke amafaranga bahaga abandi bakinnyi bamukubiraga byibuze gatatu Yorke abandi bakinnyi urumva ubahamagara wenda icyo wenda premier participation kwitoza mu ikipe y'igihugu niba baramuhaga arabaga igihumbi w'abantu amafaranga bayareke ubushobozi mu kibuga ntabwo afite muri economic class model yicaraga muri business focus niwe Rafael Yorke akina afite imyaka icyambere si umwana muto afite imyaka 25 niri mu byangombwa si umwana ukiri muto cyane akina mu cyiciro cya kabiri mu gihugu cya Sweden equipe ni mid table hagati muri table mu cyiciro cya kabiri kandi ubwo itarenga kuzamuka mu cyiciro cya mbere imyaka ya vuba kora up y'ubushize yaje kwitabira none siwambwira ngo uri Messi uwo mukinnyi na Messi na Messi habere uzakiza amavubi kameze neza se kwita muhamagara none muri kuvuga se nuko kuvuga se Mbappe uri hara nuko kuvuga atajya kabahamagara ntabwo ari kamara muri ekipe y'igihugu ni umukinnyi mwiza ariko nk'abandi niba umutoza atamuhisemo niba turabona ko yahamagaye hagati mu kibuga ku mwanya we ni beza nategereza indi nshuro twamureze bashe kora pikurikira aya mafaranga kuzahamagara niba nabo basa umukinnyi wo muri DCM division ku mwanya wa 10 muri DCM division kuri Miss West miryango iracyakiza mu kibuga y'igihugu azagaruka ariko nabe mwiza cyane ariko be kumutetesha n'afata kimwe n'abandi n'umukinnyi usanzwe mbapemba ngaya
cyane mbapa yemwe mwafuka yoke nabwo ari mbapa miliyoni eshashu tonda leba ka ngene nagize impungenge mbaza na ruvyanga ngo tumutegure hosije nibazaga umujene ukina neza kuri ya muri APFC guhora bamusiga muri equipe nationale ntabwo bimuci intege nizo mpungenge nari mfite nabaye un peu inquiet nagizemo impungenge ariko cyane cyaryohaye no bakayambaye uko ngo na mama we buri yangari umukunzi urwa gumikira cyane yabimwe byiza yabimwe ati iyo umumvuzeho nge umuntu wa mbere ubintangariza ni mama mama ni umujene aracyari umujene cyane no kureba match ikintu gihanire navugaga ko staff technique by'umwari ko head coach cyangwa se umutoza mukuru w'amavubi Spitler ashobora ko afite impamvu wenda atahamagara baka cyangwa se adashaka kumukoresha impamvu ziranze ya sport cy'icyo kintu nakivuga haba ari abakinnyi baka bahanga bahurira kuri poste muri ape basigayemo haba ari nabo bahurira ku mwanya muri Rayon Sport no mu yandi ma equipe bose urebye imibare urebye work rate bakara barusha kumbwire Gilbert mu gishari hasi urikumva parafinda yego ntumbwire Barcelone bari hasi kumbwire Bahaji bari hasi bose urumva baka ikerekeranye n'imibare statistique aba winga bose ari bari hejo bose aha ufundo rudusho n'ikintu ari hejo urikumva kuvanga rero baka cyakoze wenda kantu reka nje mufashe ako akantu mu byo ruvyanga wenda yavuze baka yamubwiye ko wenda sinzi ngo uburyo bw'imikinire wenda bw'umutoza baka kono kwihamahoro akse no kwihamahoro of course aracyakeneye gutera imbere aracyakeneye cyonyine no muri career yakeneye gutera imbere yakeneye kuba mwiza kurushaho ariko abatoza bamagarwa kumwanye baramurusha n'iki kibazo abatoza babazungu buriya ikintu cyambere bakobarebaho cyane bari ku kintu kitwa taye taye buriya abazungu cyane oya nese haje rutabaka asomba bari asomba baka nyine ku muri athletic ya ruta nuvuga ngo kumubiri se kumbaraga z'umubiri nuvuga ngo abazungu icyo kintu ndacyo bagikontaho buri ushobora kuri umuntu w'umutekinisiye rwose uje ibyangombwa byose cyane gufite impano idasanzwe nyine nkakuriya kwa bamesi ariko aha ni nyine ni ibitaye nk'ibi bya Barcelone urumva wa muntu ashobora kuvuga ati wowe uzajya uzamukana umupira kuri wari ubana wirukanga uhindura umupira ariko ukoresha n'umubiri wawe ugaruka no mu madire de defend urumva wenda mu buryo muri tactique z'umutoza ako kantu baka yabwira uvyanga gashobora kuba kashoboka ariko kurundi rwego mibare ni yaraje kumenya ko bora muri section za mbere umutoza cyiza bari gutegura imikino ya Zimbabwe na South Africa baka mu myitozo bakoraga nta makuru nimenyeye siho yambwiye bamukinishaga oya baka yambwiye ko mwiga oya nta baka ni umwana kuri nyiri urumva no muri karitse twarakoranye umwari mwara kuri nyine umuntu muraze turaziranye no mwiyakana ako ntabwo twiga muke kuri nge gusa kumurusha promotion n'icyasha kuvuga cyo cyo kuvuga baka bamukoreshaga inyuma y'imwataka bamushyira kuri numero 10 bakamutereka hagati y'aba defenseur mediateur none baka muri mu mimerere y'ubwa mbere yarahakinye bikamugora cyane uburyo bwo gufunga baro ayikontrola ashobora guhindukira akatanga mu passe imbere muri box urumva nyine we yemenyere kwirukwa ku ruhande akaba yanazamo hagati ariko ku icumi ngo haramugoye bituma nyine muri selection za mbere bamusiga bivuze ngo rero nejo bundi birashoboka cyane ko bongeye bakamugerageza kumukinisha inyuma y'umwataka ubundi asanzwe akira ku ruhande kuko ubundi busanzwe nk'uko akisere bavugaga baramusebokishije kuri wing nta muwinga wajyanye wamurusha karite pe